yese reka rero nongere nguhe ikaze kuri Zara Magazine TV. Mumaze kubimenyera yuko umunsi ku munsi tugenda tuganira ku ngingo zitandukanye, tugenda tubagezaho amakuru atandukanye, amakuru agezweho. Nkwibutsa yuko gukora subscribe nicyo kintu cyonyine kiri buze kugufasha kugira ngo tubane umunsi ku munsi, ugerweho n'ibiganiro byacu mu bambere. Reka rero njye mu ikipe ya Rayon Sport, ngira ngo harashize iminsi ibintu bicecetse muri ikipe, ni nyuma yuko RGB yari yarahagaritse inzego zose z'umuryango usibye komite nyobozi, kugira ngo ikurikirane ibikorwa bya ekipe bya buri munsi ndetse ivugurure n'amategeko muri ino kipe. Nubwo rero hari hakivugururwa amategeko, ariko ibintu byongeye gusubira irudubi ni nyuma y'ibaruwa yagiye hanze, ibaruwa yanditswe na Hervé Rugwiro mu izina ry'abakinnyi bagenzi be nka kapiteni, akaba yandikiye umuyobozi w'iyi kipe Munyakazi Sadat amugezaho ibibazo abakinnyi bafite, ibibazo bitandukanye. Ni ibaruwa ifite umutwe ugira uti impamvu kubagezaho ibibazo bitwugarije. Bwana Perezida wa Rayon Sport, dushingiye ku mwiherero twagiranye aho mwadusabye kujya tubagezaho ibibazo byacu, ariko tukanabanza kubigeza no kumutoza kugira ngo mubishakire igisubizo hamwe. Mbere na mbere turabanza kubashimira kuba mwarumvise neza impungenge twabagejejeho mu muhate mudahwema kutwereka mu gukemura ibibazo biciye mu nzira nziza nk'uko muhora mubidushishikariza. Mbonereho umwanya ngushimire Bwana Perezida mu izina ry'abakinnyi bose muri rusange, nk'uko mwahagarariye, nk'uko mbahagarariye. Nshimire komite yose ya Rayon Sport Association n'abanyamuryango ba Rayon Sport Association kubw'umutima utabara mukomeje kutwereka muri ibi bihe bitoroshye bya COVID-19. Kuri twe ni iby'agaciro, kandi natwe tukabasezeranya kuzabaha ibyishimo mu gihe imikino izaba yongeye gukomorerwa igafungurwa. Bwana Perezida, mbonereho twongere tubagezeho impungenge ziri guterwa n'uko hari bimwe mu bibazo byacu bikitubereye ingorabahizi, kandi bikomeje kutwugariza bigashyira n'ubuzima bwa bamwe na bamwe mu bakinnyi mu kaga, dore ko ariho honyine dukura amaronko akazi kacu ka minsi yose, kugira ngo bireberwe hamwe bihabwe umurongo ngenderwaho aho bitaza bihabwe umurongo ngenderwaho aho bitazatugonga mu gihe kizaza bikabangamira umusaruro ku murimo muzaba mudutegerejeho. Ingingo ya mbere igaragara muri iyi baruwa iragira iti: nk'uko mwagiye mubitumenyesha mu nama twagiranye cyangwa mu mabaruwa yagiye yandikwa hambere hagati y'abakinnyi n'ubuyobozi, byatuviriyemo n'ihagarikwa ryacu mu gihe kitazwi, tukaba tubasaba kongera kubisuzuma neza, dore ko n'itegeko nimero 66/2018 ryo kwa 30/8/2018 rigenga umurimo mu Rwanda mu ngingo yaryo ya 21 ku kijyanye n'isubikwa ry'amasezerano y'umurimo. Angaha Rugwiro yagarukaga ku bijyanye no kuba barasubikiwe amasezerano, ndetse asaba ubuyobozi kugira ngo bongere babisuzume barebe nimba koko babasubukurira amasezerano. Ni ibaruwa ndende, turagenda tugaruka ku ngingo zayo zimwe na zimwe, cyane cyane yuko ibintu byose tutabisoma. Reka njye ku ngingo ya kabiri iragira iti: nk'uko mubizi twagiye twigomwa amatariki mwagiye mutugenera bamwe na bamwe ku bijyanye n'iyishyurwa ry'imishahara prime de match, frais d'installation ku bakinnyi bashya, ibirarane bya recrutement birebana n'amasezerano y'umurimo twagiranye, tukaba twongeye kubasaba kwishyura ayo mafaranga yose mwadusigayemo kugira
tunoze imikoranire myiza kandi twese twubahirize ibyo dusabwa. Ingingo ya gatatu yakomeje agira ati: twongeye kubibutsa ko imishahara y'ukwezi kwa gatatu kugera mu kwezi kwa munani tutarayihabwa. Twongeye kubasaba guhembwa iyo mishahara dore ko twanishimiye ko n'urwego rukuru rugiye kuri uyu mupira w'amaguru ku isi FIFA rwatanze ingoboka ku maekipe na za federasiyo mu buryo igomba gukoreshwa, by'umwihariko ni ukwishyura ibirarane by'imishahara y'abakinnyi n'abandi bakozi ba ekipe. Twongeye kubatakambira ko mwatwishyura ibyo birarane dore ko ariko dukura amikoro honyine. Ingingo ya kane yakomeje agira ati: nk'uko mwabitugejejeho mu mwiherero mutanga umurongo twajya tubagezaho ibibazo cyangwa ibyifuzo byacu, mfashe uyu mwanya ngo rwose nenge ku mikorere n'umuhate mwagaragaje ku bibazo tujya tubagezaho bikabura gikurikirana. Mu buryo natanga urugero rw'abakinnyi barwaye bakabibagezaho ariko na n'ubu nta wigeze agira icyo abikoraho dore ko munazi neza ko nta mikoro dufite kuko nta nkunga ngoboka duheruka cyangwa umushahara. Bamwe mu bakinnyi babuze n'icyo kurya muri ibi bihe bikomeye. Imiryango yacu yarasuherewe kuba dukodesha amazu bari kuyasohorwamo, mfashe uyu mwanya nongere mbikumenyeshe Bwana Perezida, tunizere ko tunizere tudashidikanya ko muduha igisubizo gikwiye kandi kinoze vuba. Ibi bikomeye gutya byazagira ingaruka zitari nziza ku buzima bw'abakinnyi n'imiryango yabo batunze, bikazabaviramo n'umusaruro muke mu gihe imikino yaba isubukuye dore ko nta wakora umwitozo ashonje. Ingingo ya gatanu Herve Rugwiro yakomeje agira ati: turabizi neza ko mwatugaragarije ko nta bisubizo bihamye bya vuba ku bibazo byacu dore ko aho twakuraga amikoro hagabanutse, ariko twongeye kubasaba mu bushobozi mufite ko mwakongera kureba hamwe neza abafatanyabikorwa umuti urambye w'ibibazo byacu dore ko imikino yahagaze. Dufite abasponsor and partners benshi benshi cyane kandi tukaba twarumvaga ko batugenera amikoro afatika yakadukemuriye ibibazo mu gihe byaba bidakunze dore ko nta wingingira umuntu gukorana cyangwa gufatanya ibikorwa. Twatanga inama z'uko ba nyiri ekipe y'abanyamuryango bafata iya mbere mu kubyikemurira dore ko tunazi neza ko abareyo cyangwa abanyamuryango ba Rayon Sport ari benshi cyane, tukaba tubasaba tugaragariza ubutabazi muri ibi bihe bitatworoheye. Ingingo ya gatanu Herve Rugwiro yakomojeho yavuze ati: nk'uko mubizi ekipe igirwa n'ibintu byinshi, ariko tugaruke ku cyo nakwita mu ndimi z'amahanga team spirit. Bikaba bikomeje kubabaza abakinnyi bamwe na bamwe ko muhamagara bamwe mukagirana inama abandi ntibahamagarwe kandi bataba baje umwe umwe ku giti cye, baba baje kuvuga ku buzima bwa ekipe kandi bagenzi babo batabatumye cyangwa babahe ibyo babagezaho. Ubwo busumbane budakubiye mu masezerano twagiranye abakinnyi na ekipe, twasaba ko bwahagarara hagakoreshwa inzira zemewe za communication hagati y'abakinnyi n'ubuyobozi bwa ekipe. Gana ku musozo ku ngingo ya karindwi yagize ati: twongeye kugusaba gushyiraho joint team cyangwa se itsinda mu rurimi rw'Ikinyarwanda.
rigizwe n'abakinnyi n'abahagarariye abakinnyi, abatoza n'ubuyobozi bwa ekipe, igasura urugo ku rundi rwa buri mukinnyi kugira ngo ibone neza uko tubayeho muri iki gihe, tuganire nabo ku buzima bwa buri munsi, ku buzima bwa munsi ku munsi muri iki gihe cya COVID-19. Ibi bizatuma mwumva neza ibibazo dufite. Elvi asoza iyi baruwa yagize ati: "Bwana Perezida, ibi byose biraterwa n'uko nta mushahara turi guhabwa, recrutement, frais d'installation ku bakinnyi bashya n'ibindi byose mutugomba nka prime de match za shampiyona yarangiye. Ibi bikaba bikubiye mu bibazo nagejejweho na bagenzi banjye. Ubwanjye nagiye nkumenyesha nkanabigeza ku mutoza nk'uko mwari mwabidusabye mu bihe bitandukanye, ariko ntimwagira igisubizo mubigenera. Twongeye kubasaba guhabwa ibyo mutugomba byose no gushakira umuti hamwe urambye muri rusange ibibazo tubagezaho. Twirinda ko hazazamukiraho ibindi mu gihe kigiye kuza. Nimba twifuza kubaka gikundiro ejo hazaza, twe tubereye abakozi ariko n'abakunzi muri rusange, twasabaga twese hamwe kurangwa n'ubufatanye, ubworoherane no gushakira umuti w'ibibazo hamwe. Ngire amahoro, Elvi Rugwiro Amadeus, kapiteni wa Rayon Sport." Ngiyo ibaruwa irambuye Elvi Rugwiro yandikiye umuyobozi w'ikipe ya Rayon Sport, ni nyuma y'uko ngo ibi bibazo yagiye abimuganirizaho mu buryo butandukanye, ariko ntibigire umwanzuro bifatwaho cyangwa se ntibigire icyo bitanga. Uyu mugabo rero akaba yahisemo kubinyuza mu ibaruwa ifunguye yandikira umuyobozi. Ibintu abantu benshi babonye bakavuga ati: "Nanone indi seri y'amabaruwa mu ikipe ya Rayon Sport iratangiye." Inyuma y'uko wahoze ari kapiteni w'iyi kipe, Nanone Rutanga Eric yari yaragiye yandikirana n'umuyobozi wa Rayon Sport amabaruwa menshi, bagenda basubizanya ibintu bitagiye bivugwaho rumwe, ndetse byanatumye uyu mukapiteni wahoze ari kapiteni wa Rayon Sport atumvikana n'umuyobozi w'iyi kipe, ndetse bigatuma anava muri iyi kipe akerekeza muri Police FC. Mu minsi ishize byakunze kuvugwa yuko hari abakinnyi ba Rayon Sport bashaka kuyisohokamo, binavugwa yuko bafunguye urundi rubuga rwa WhatsApp rwo kugira ngo baganire ku bibazo byabo. Rero icyavuyemo ni iki? Ni uko bishyize hamwe bandika ibaruwa basaba ubuyobozi bwa Rayon Sport kubakemurira ibibazo bitandukanye bafite. Ese Perezida w'iyi kipe Munyakazi Sadate araza kubikoraho iki? Reka dutegereze turebe ikiri buze gukurikira iyi baruwa. Iyi ni Zara Magazine TV, kora subscribe tujye tubana umunsi ku munsi.